abanzi bacu imana ibatwerera ibitotsi kugeza ubwo turi butabarirwe iyo basinziriye batungurwa no kudusanga aho batari bazi ko tuzajya nibasinzire ubyare basinzire wubaka ariko nibasinzire marayika agirana na Petero ikiganiro amubwiye ati hari ibitotsi ugifite Petero ati rwose habe n'agake marayika arangije ariko mana aravuga ati sindavugana nawe uboshe ikiza cya marayika tavugana natwe tuboshe uboshe se wakwakira gute abari bariho ingoyi mwakira ubuhanuzi buvuze ngo murabohowe uboshe ntabwo wakwakira niyo mpamvu umuntu ayige akubwira ngo nzakorera iki bikarangira atagikoze ariko akira ubuhanuzi mpawe n'imana buvuze ngo urabohowe Pande sosura byambereye umugisha ntabwo ndicuza kuba naramenyanye namwe n'ukuri kandi ndi imbere y'Imana murakunditse utabakunda yaba ari kivuga rano umukobwa wanjye mperutse gushingira namubereye marene ubu ngo ni ngiye usigaye ngezweho ngo ni njyewe ngufite taye yo kwambarira abageni ngo ni njye uri kuryosha amafoto ubu ngo ni njye uri ku imundake nirinde nahuye na Mesiya uwahuye nawe winuka musa nanjye mu rugendo nk'uko umushumba bivuze nari mfite urugendo rw'ivugabutumwa Imana abanye nanjye Imana ihabwe icubahiro amen munyemerere nibyo iyo mpeta wambaye mbonye hari inyamaswa ari gushaka kuyigukuramo ariko nawe ubingwanyi urwana na ya nyamaswa birangiye inyamaswa ipfuye umurozi ukugendaho reka mpanure mpagaze ahera agiye gupfa wewe utabigize mu ruhare agiye gupfa wowe utabigizemo uruhare kuko mbonye marayika afashe igipapuro umurozi yanditse ahita gica aragishwanyura arangije akubwira ngo ntiwongere kugira ubwoba ngo inzozi warose ngo ntiziguhangayikishe arangije akogeje mu ndashawe
akozemwo umurimo ukomeye reka nkubwire uzi kuri nyina w'amahanga warubizi uzi kuri nyina utu twana tubiri mbonye dufite imisatsi meze nk'iy'abazungu wagize ngo Yesu ashimwe amen ngewe imana irambwiye ngo imbaraga zawe ntabwo zari kuzamushobora kuko afite amashami ariko imbaraga ziyo wiringiye ziramushoboye izina rya Yesu ye izo zari ngingo zingenzi amakuru arambene 45 munyemerere narimba kumbuye kandi buri wese musabi umugisha uva ku mana amen nshuti yanjye imana inyeretse ngaho mukoma amashyi ariko munarebe hano imana inyeretse hari imifatangwe nabonaga ari imifatangwe ni icyatsi kirandaranda kiba gifite amahwa mbonye ico cyatsi umuntu yaraje gitega mu nzira wajaga gutambuka ugatinya ya mahwa ugerageje kubikora ku ngufu ya mahwa mbonatangiye kukujomba ashatse no kukwambura imyambaro wari wambaye ariko ngiye kubona mbona marayika araje icambera koze ateguye ya mahwa kabiri kuko imyenda yari yagucikiyeho akwambitse indi myenda arambwira ngo mumbwirire ngo mukuyeho icambaro camushwanyagurikiyeho mwambitse umwambaro w'icubahiro mukomere imana yacu amashi nejejwe no kubona mama Beni ariko se wowe mama Beni ngo ni impanga yanjye murabona tudasa noneho rero na sheriwe burayo nkumbu y'ubugari njya kuburyo iwabo murumva tutari inshuti noneho rero Beni we urumva twembi turi byamamari mu yandi magambo ni umuryango nisangamo Imana ibaho umugisha nejejwe no kuboneka mu iteraniro barimo amen amen munyemerere rero kugira ngo ducunguze uburyo umwete dusome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa turasoma ibice 12 turasoma ku murongo wa 6 n'uwo murongo turasoma turamanuka gatoya twumve no ku murongo wa 7 n'uwa 8 tugere ku wa 10 byakozwe n'intumwa ibice 12 ku murongo wa 6 hari ijambo rivuze ngo Herodara yari bumusohore araye ari bumusohore Herodara yari bumusohore iryo joro Petero arasinzira hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri abarinzi nabo bari ku kurugi barinda inzu y'imbohe 7 nuko mareka umwami imana ahagararaho umuco waka mu nzu mareka koma Petero mumbavu aramukangura ati byuka n'ingoga iminyururu imuva ku maboko iragwa mareka aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe abigenza atyo arongera amubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire ku murongo wa 9 aravuze ngo arasohoka aramukurikira ariko ntiyamenye ibyo marayika akoze ko ari by'ukuri ahubwo agira ngo abirose mu nzozi banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icuma rijya mu murwa rurabikingurira ubwarwo barasohoka banyura inzira imwe uwo mwanya marayika amusigaho mwakire neza ijambo ry'Imana nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana abambonye ho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo n'abana 4 ku izina ry'icubahiro nitwa mama Baraka ndi umukristo mu itorero rya DPR hanyuma nkaba umuturage utuye mu mujyi wa Kigali Imana iduhaze ibyiza
hanyuma tugiye kuganira ku ijambo Imana ishize ku mutima maze iminsi mfite ubutumire bwanyu. Nafashe umwanya wo gusenga. Aya magambo rero ni Imana yampaye afite insanganyamatsiko igira iti: dufite Imana idusubiza agaciro kandi byashakaga kutwambura agaciro bigihari. Dufite Imana idusubiza agaciro. Kandi ibishaka kukwambura agaciro nabyo biba bigihari. Buriya insinzi iryo kamvuga kakantu ukandike. Insinzi iryoha ari uko mwarimu hanganye agihari. Iyo atari kukureba apfa yarazi ko n'ubundi wari kuzatsindwa, ariko iyo utsinze agihari atarapfa ukabye n'insinzi ari kukureba nibwiryoha. Se muranyumvise? Herodeya yigeze atanga inama yosha agakobwa ke arakabwira ngo nigasabe igihanga cya Yohana. Yohana baramuzana igihanga baragikata. Herodeya watumva ndakwemeje n'abandi bose barebereho ntakagira uzongera kumenyera, ariko Imana yokabyara. Buriya Imana niyicecetse ibiri gukora. Imana ivuga bike ariko igakora byinshi, kuko yo hari n'ibyo ikora itarabivuze. Buriya Imana itandukanye n'umuntu. Umuntu akubwira ati narakubonye ndagukunda nzaguha miliyoni, hamara iminsi itatu akabona undi nawe akamukunda nawe akamwemerera miliyoni. Mwahura tumva rero burya nabyemeye ndi mu mwuka, ubu duhuye ndi mu mubiri, njyewe byigeze bimbaho. Kandi ubwo nari mvuze ngo ndihuta ndi gutegura ubukwe, nagiye gusengera mu butayu ahantu hitwa ku kabari, tuhagira ubuvumo bita ngo i Dubai. Ndi mwubwo buvumo ndabwiriza, yewe ntera amakorasi ndasarara. Umugabo twari turi kumwe baravuze ati rekeraho wasaraye nabyumvise. Nanje ndafashwa ntumwuka wera mugezeho, arangije arambwira ati nshingiye ku makorasi uteye nuko wasaraye, bambwiye ko ufite ubukwe, fanta zose z'ubukwe ntuzazigure. Navuze indimi nka 50 nti utereze keti pezi ke irabiviva guye mbandatashe. Ubukwe busigaje iminsi ibiri naramuhamagaye nti muraho, ati ko nari kukumenya urinde, narisobanuye ni wa wundi mwari muri mu butayu ni wateye amakorasi akanasarara, ndisobanura we n'ijambo nabwirije ico genda ryibwe ndarivuga. Ati okay, ni wajya wari ufite ubukwe? Ndi nyina ahubwo ndibona aracyari busigaje iminsi ibiri. Ati none warugira ngo ngire nte? Ndi nyina nti ni ya gahunda. Ati yajya gahunda dufitanye ni iyi? Ndi ntiwavuze ngo fanta zose? Ati yo nabyemeye burya ndi mu mwuka. Imana nico cyatumye ibwira kuro ngo abantu bamenyereye kubwira abandi ngo tukuri inyuma. Waba ufite ubukwe akakubwira ati uzampamagare nkuri inyuma, ibwira kuro ngo njyewe ntandukanye nabo, njyewe nzakugenda imbere. Ahataringaniye baringanize. Ndashimira Imana
nitugenda imbere ihangana nibitwiteze naho abandi impamvu bajya inyuma iyo uhuye nibikwiteze bariruka mana ishimwe kwitugenda imbere abavuganye n'imana ni muhumure mbatangarije ko ibyo abantu babasezeranije byo ntabihari ariko ibyo imana yavuze ni imana ivuga bikaba yategeka bigakomera ni imana ikenyuruza abami igakenyeza abandi imana ifata uwo bajugunye ikamubwira ngo ni njye utoragura uwo bataye muracyari hano mana yoyo kabyara ivuga bike igakora byinshi Herode yabwira abigishwa ati ndabemeje uyu se wo bateje Yesu abanyantege nk'iyo batuzi koko kwa nari wo watunganyije inzira abanyantege nk'iyo batari kose koko ubu Yesu yanagikora Yohana bandi batarakimukoze da igihanga baragiciye Herode yakijana ni fiyeri ariko mana akimanika kukabati hejuru akarirwa ati ndakwemeje umwami w'abami Yesu arangije gukora umurimo wari wamuzanye ku isi arabambwa arapfa amanuka ikuzimu Herode na Herodeya bari bamaze kumenya ko ubuzima bwa Yohana bwarangiye mwabyumvise Yesu ageze ikozimu icyambere yakoze ribano nguhanurire icyambere yakoze yafashe Satani amwambura imfunguzo aramubwira ngo harabo wakingiranye harabo wakingiranye ntabwo nshaka ko urupfu rubishima hejuru perezo mfunguzo ngo aragenda kingurira bera uwa mbere yakinguriye ninde ni Yohana azukana igihanga kizima Yesu abwira Yohana ati tunyure mu murwa aho bagikatiye tunyuri Yerusalemu baguheruka igihanga kidahari baguheruka bari gushingura umubiri utagira umutwe Yohana atari kozi wowe kubera iki watumye igihanga bagikata Yesu ati buryo uziko nawe nta makuru wari ufite nubwo wambatije ukagira ute impamvu kiriya nemeye ko bagikata cari Pilate ndikumva mfashijwe cari Pilate catumye unshidikanyaho uratuma ngo mbese ni njyewe cyangwa utagereza undi hali baido tres nashatse kukwambura igitumu unshidikanyaho Yohana ati burya bwose Herode yari ari kubyina insinzi uzi ibyo uzakora Yesu ati humura we yabyinye mbere y'insinzi ni we ugiye kubyina insinzi trela shobi trivimas Yohana ati mani mbabarire kuba narakwibajijeho bazanye imbugita ngo bakate namwe muvuga imbugita cyangwa n'inkota bazanye inkota ngo bakate nari nzi ngo wankuye amaboko naho kumbi wari ushaka ko havaho fotokopi Yesu ati ngwino aho wasebe yariho nje kugusebezurira mama Bernard afashijwe bahingutse Yerusalemu bantu bati bariya turi kubona ni bande ndati agashusho ka Yesu ndi kukamenya ariko se ko ndi kubona undi usa na Yohana bandi bati mwe ko jamu rashinyagura igihanga ntikihare kwa Herodeya bantu batari
kuko turi kubona amaruri ani Yohana abandi batumva nyishinyagura Yohana ashinguye hariya hepfo bashizeho na sima ubu bashizeho na makaro muheruka kera igihanga rero kiratatse bagisize na verine n'umutako undi muntu ati ngiye wereka ngende ngere kwa Herodeya ngere no muri Sarondeba barirukanze Herode dufite amatsiko ubu mu murwa abantu bose babuze igisubizo dukure mu rujijo Herode ati mufite uruhe rujijo undi ati cagihanga ndebera ko kiri kukabate Herode ati singikirana nagisize verine si cha Yohana ushaka undi ati nyine nico Herode ati ngikiriye igihe Herode yari gutunga gatoka ati ngikiriye yabone kundi muntu aje ari kwiruka ati manura ko gatoki amakuru twayamenye buryo ubitse fotokopi orojinali Yesu yari yarayibitse ndashimira Imana ko Herode ashobora fotokopi ntabwo munyumvise Herode na Herodeya bagarukira kuri fotokopi niyo mpamvu bavuga ngo ntuzabyara ukabyara impanga niyo mpamvu bavuga ngo uzasebera Kigali Imana ikaguha ikongera ikaguha haleluya nuko Herode ashoboye fotokopi ngo waradepoje biranga ni fotokopi original Yesu ayihesha agaciro Wakora perime biranga ni fotokopi Yesu afite orojinali yawe ikimenyetso nuko uzayibona abakire orojinali haleluya ingoma yawe izahoraho ubwami bwawe uzahoraho nanjye nzi Amajwi menshi adusakuriza ngo ntituzagerayo Satani akatwereka ibihanga byabayiciye mu nzira ariko mu Rwanda mujya imbere ingorano ziriyo ugasasa we azaduhemba ingorano fotokopi tuzongere Yohana tambuka yambaye inkweto zivuga ngo ariko mara iyo wirutse kumunyamugisha upfa mbere ye nizo nkweto yari yambaye iyo wirutse kumunyamugisha upfa mbere ye
mbabwire ikanzu ari yambaye gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika basakuje mu isoko kangasubiremo uratura oya kangasubiremo uratura gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika abasakuje mu isoko babwira Herode bati nundi munsi abari baravuye kuri Yesu kuko Herode ya bari bazi kwica sabye kitarashoboka babona ko kwigihanga kivu bati nukundu Yohane yanyuraga ari kuvuga Yesu neza Yohane avuze neza Yesu ataramubona amaze no kumubona amuvuga neza kurushaho bati gihanga koko cyavaho babona kivuye ha bari baravuye kuri Kamboca bati niba na Yesu atagishobora gutabara Kamboca ngiye kwisubiraho ariko abo bose babonye Yohane mumurwa baravuze bati burya ni yicecetse babwira Yohana baturi kwiyumva gute babwira Yohana baturi kwiyumva gute ati mureke ndirimbe igitero kimwe ariko ma hari mango twageze mu gakiza kawe twasanze ari cyo kigondera ubuzima murekeraho amasaharagiye twasomye ijambo ry'Imana ariko narimba kumbuye rega kandi ubwo ngo sakome ngiye ahandi narimba kumbuye uyu ni umugabo n'ubundi witwa Herode yari amaze iminsi ari gutesha umutwe abitorero yica Yakobo mwene se wa Yohana ngo abonye kwa nejeje abayuda ashaka kwiyongeza uri hano ngo nguhanurire ibishaka kukwiyongeza Imana iravuze ngo stop ibyatwaye nyogokuru wa gapfa kenyutse ibyatwaye babandi bose ngo byaribishe ngo nawe bikwiyongeze akira ubuhanuzi buvuza ngo stop ngo Herode abona nejesha abayuda ashaka kwiyongeza ariko rata ntiyamenya amakuru akora kudakoreka akora kuri Petero kandi uyu Petero yari yaravanze na Yesu umutungo aba bantu bari hano cyangwa bataje urahari yari yaravanze na Yesu umutungo abandi bose bayobewe Yesu Petero avuga ngo raturi Kristo umwana w'Imana haleluya Petero yari yarabwiye Yesu ngo ubundi twebwe twakuvaho tukajyaye wowe wambika abambaye ubusa uriza banyira pasiki ndege ejo bundi nuri ndege abantu bakanyandikira ngo bati ko abaye akana gato nanjye nkababwira nti ndi kuri regime kuri regime si uzi nyama njya nanjye nkabanteretse amaso nyine nkagakobwa kabonye fiance vuba nti Herode aravangirwa ahangara gukora kuwavanze na Yesu umutungo muri bimwe bikurokoye ibyatwaye abandi nuko wavanze umutungo na Yesu na ubundi nawe bakagutanzamo igitambo bikemera nawe bakagutwaye bakagushimuta bikemera ariko uri stop wavanze umutungo na Kristo muvuge ngo amen amen haleluya afata Petero kandi Petero afite ubuhanuzi buvuze ngo kuri wowe niho nzubaka itorero naha marembo y'ikuzimu yazikuka uzi ikintu kikurakoye ni jambo ryahanubitse ico nica abayuda barusha abandi twebwe tubitse byavuzwe baravuga baturapfa Imana ikavuga ngo rata imvizi zaburuyenzi
kiguhetse yego batuzamwara imana itigutese waramenyanye nuko izi kimwaro tukabyibuha ndamayoneze twariye mukire guca tureko mukiri hano mana ishimwe afata petero abona biremeye imana yemera ko heroda gukoza intoki ariko ntabwo yemera kwa kuniga muranyumvise yego cyangwa mvuze ikinyaruhengere Herode yagukozaho ibiganza ariko nta burenganzira afite bwo kukuniga Herode yategura inzandiko bakanazisinya ariko impapuro za Herode haraho zitarenga Murimbye aherutse kuri mango fite inyandiko nyinshi suzu ibyo wangiye Murekeraho rwose amasaragiye hariho nabandi bavuga butumwa amushira muri gereza ngo afata n'abasirikare 16 arabwo atumva aba nibo barusha abandi kurakara cyane kuko Herode aherutse Yohana aherutse Petero aherutse gukuraho umuntu gutwi tugomba gushaka rero dukwiye gushaka barakare kuruta abandi ngo 16 bane barangije ngo bafata Petero bamushira hagati y'abarinzi babiri urumva ukuntu bari bamufitiye ubwoba nubwo Satani aturwanya ati inyica Imana yatuvuzeho burya nawe aziko umugabo twiringiye ashoboye byose erega mureke mbabwire aho turi kujya Satani ari kuvayo ibyiza turi gusanga aziko we byarangiye impamvu muhora mukubitana umutwe ntabwo muri mu cyerekezo kimwe ari kuvayo twebwe turi kujyayo abari kujyayo mukomera imana amashyi ntiwongere gukuka umutima abantu batari mu cyerekezo kimwe akenshi bakubitana umutwe muranyumvise bamushira hagati y'abasirikare babiri bamubohesha n'iminyururu akajambo kandyoheye ngo kwari ukugira ngo bamwice butaraca kare butaraca neza saa sita zitaragera imana rero yo idutabara ryari butaraca buja guca twatabawe buja guca twatabawe bukeye utari watabarwa igisebo ntiwagikira buca bategereje naho weho wamaze gutabarwa bamushira hagati y'abasirikari bamubohesha iminyururu abitorero ngo barasenga amasengesho ni ikinyabiziga ntakumirwa ikintu cyose udashoboye uzagituma isengesho kamvuga akajambo karyoshe isengesho niryo ryonyine riviyora itegeko kangasubiremo isengesho niryo ryonyine riviyora itegeko kurwanya umuntu wasenze ntabwo wapfa kubishobora kuko we amasengesho araza akarwana nawe we yicecekeye No mpamvu muririmbye arimbye ngo n'umwana muto nubwo atavuga mu cyongereza akabazi gusenga ntabwo azagira ubwoba isengesho niryo ryonyine ritera imana gukora no mu gihe kitari icyo gukora niryo ryonyine ryemerewe gukomanga
buriye imana ni umwami uhora akinze isengesho niryo rituma imana ikingura abaje gusenga imana ibaho umugisha uzarya baravuze kutazarya uzabyara baravuze kutazabyara bazacukura imva amasengesho sibe uwitwe Esteri yabwiye bene wababwira ngo nanjye ndiyambura umwambaro w'ubwamikazi nambara ibigunira kuko icyo nshaka ndakizi isengesho ryampinduriye izina Esteri ntabwo yahoze yitwa Esteri yitwaga Hadasa niryo zina ry'ababyeyi be amaze gutungwa inkoni na Hasuwerusi Hasuwerusi niwe wamuteye imitomo buryo imitomo ntabwo ijeje ubundi ntabwo ari ya none gusa yahozeho hari abantu nabwiye ndi kuva Dubai bwa mbere umutware yarampamagaye ngo Sheri nanjye nti shu muragera hano ryari ko turagera gute burasa ubwo ndimo bangahe ntabwo muri gufashwa kadusoza muragera hano rya turi bangahe se Hasuwerusi rero niwe wise Esteri Esther kubera iki yaramunezerewe amaze kumutunga inkoni avuga ngo kubera ko ubaye umugore w'umwami ukwiye guhindurirwa amazina tuzongera kwitwa Hadasa ahubwo wiswe Esteri isobanura ngo inyenyeri mukomere imana yacu amasha muri hano cyangwa twatashe haleluya abitorero bati turabizi twebwe nta yindi ruswa no gushora amavi ngo bashora amavi isengesho riragenda rirakomanga rigera ku mana ibwira imana riti Petero wawundi wavuze Yesu neza ari muri gereza kandi Herode yarahiye dore yishe Yakobo ageze kuri Petero ako kanya twasomye ngo marayika w'umwami imana abahanga bavuga ko aho uzasanga marayika usomye ngo marayika w'umwami imana ni Yesu araza icize ntabwo anyura mu muryango abanzi bawe baba bamureba ntanyura mu idirisha abaturanye bamubona siko mutanyumvise muzakurikirana amakuru ya Yeriko ijya kuriduka ntabwo yahereye hejuru barazengurukaga bakabona nta nibuye riri kuvaho batari kutwasaze turi bazima abari hakurya bati dore b'Abisiraheli basaze kuko Yeriko ngo hejuru yari imenye dare hejuru hari hatuye abantu niho barahabu bari batuye abari hakujya batari ko bazi imbaraga za Yeriko cyangwa bari gukina ariko ngo ku munsi wa karindwi nta mututu ucitse mututu murawuzi très la jotri venaz kumbi imana yabihereye muri fondasiyo ibimeze nka Yeriko biri imbere ya buri wese akira ubuhanuzi buvuze ngo uri kubibona imana yabinyuje yabihereye muri fonda siyo marayika w'umwami imana araza icambere yakoze muri gereza haba harimo umwijima nta dirisha haba hafunganye afata umwijima arawubika abikura umuco aravuga ngo kandi uyu muco ni uwa Petero nje gutabara gusa wa mwijima awujugunyira abarinzi muri hano cyangwa afata ibitotsi Petero yari gusinzira nibyo bitorero bigomwe byose arabikusanya arangije abitwerera abarinzi
ngize ngo mpanure ngo abanzi bacu imana ibatwerera ibitotsi kugeza ubwo turi butabarirwe iyo basinziriye batungurwa no kudusanga aho batari bazi ko tuzajya nibasinzira ubyare nibasinzire wubaka ariko nibasinzire marayika agirana na Petero ikiganiro amubwiye ati hari ibitotsi gifite Petero ati rwose habe nagake marayika arangije ariko mana waravuga ati sindavugana nawe uboshe cyiza cya marayika tavugana natwe tuboshe uboshe se wakwakira gute abari bari hingo yimwakira ubuhanuzi buvuze ngo muraboho uboshe ntabwo wakwakira niyo mpamvu umuntu ayige akubwira ngo nzakorera iki bikarangira atagikoze ariko akira ubuhanuzi mpawe ni imana buvuze ngo uraboho marayika areba nabi iminyururu ati iminyuru irita yibwiriza ntaho uzasanga ngo marayika afashe saya meto yayirebye nabi iminyuru iribwiriza iravuga ati uyu ntabwo ari nkwiye guhambira aya maboko yakoreye imana yarasirimbye amaboko yatanze icya cumi yambitse abakozi b'imana aya ntabwo ari ayo kujaho iminyururu intambara umwanzi yari ateguye imbere yawe papa wowe intambara satani yari ateguye zari zizagira n'ingaruka mbi ku rugo rwawe ukanyuzwa ku mbuga nkoranyambaga ariko imana iravuze ngo icya mbere ikurindiye ubuhamya ntabwo uzatakaza ubuhamya utari wapfa kabiri ikibazo wari waraburiye igisubizo imana itanze igisubizo gatatu imana iguhaye inzu nziza muri uyu mugi ititaye aho utuye muri hano noneho rero mama mushumba haleluya mu buhumekero bwawe mbonye marayika ari gukoramo imyanda ngo nibi byari kuzamuteza ikibazo ngo nibi ngo nibi imana irambwira ngo mumbwire ngo ntabwo azicwa n'uburwayi bwo mu myanya y'ubuhumekero hanyuma marayika ngo abwira Petero ngo ifubike icyiza cya marayika abanza kukumara imbeho watejwe n'iminsi gatatu aramubwira ngo inkweto zawe muri gereza nta muntu uba wambaye inkweto ariko marayika yarazihamagaye amwambikira inkweto muri gereza bivuze ngo aho wamburiwe agaciro ni naho imana ikaguhe uwo wahaye ijambo mana uwo wahaye ijambo mana ararigira pande zosura kiraro
nzanira amazi narasenze oshe ibi byose imana arabitubwiraga imodoka zaratambukaga turi abana ngo agacupa none bakaduha uducupa hasigayemo amacandwe hajya namwe niko muvugara tukiranguza ngo abazungu baduhaye amazi none ubu bari kuyanzanira ku ruhimbi Nimuna kandi rimbe na huyo na Mesia. Nimuna na Mesia. Sili sanswe, uwa huye na we. Aitu kamusha. Agani kari kusi na aitu suji musha. Soveramo, soveramo. Nimuna kandi rimbe na huyo na Mesia. Kati kuhura nuwa Mesia. Sili sanswe, uwa huye na we. Imana irambwiye ngo ititaye ku biguzi bagushukisha iguhaye ubuzima buruta ubwo bakubwira ko bagira ico bakumarira barangiza bakakubesha ugiye hanze bidatewe n'imiryango bidatewe n'amashuri bitewe no kubaha Imana no kuyikorera udahaswa ni ku Imana ivuze eka dusoze noneho rat ewe izo zaringi ngozi ngenzi amakorambe na isa 45 noneho rero marayika abwira Petero ati ngaho nkurikira ngo banyura ku barinzi ba mbere basanga ingonera zageze mu matwi bageze ku bakabiri basanga ingonera zigeze hano Petero ati baba niguzi ko barangiye Petero ati baba tipe banaze Kandu kandagi usenga Tabgo aja onyo Murekera ho Hari hibzo Yakubi Uchumbawe Irere Hari nibzo niko basinzira ukagera aho utaruzi kuzagera ko niko basinzira ugatungurwa n'igitangaza utari witeze ko niko basinzira umuntu mudahuje uruha akagukunda umuntu utarakubona akavuga ngo narakumvise ndagukunda Hallelujah. Umuntu utaguteza kuzamukorera ubuyede akicara akavuga ngo nkwiye kukugurira imodoka uko niko Imana ibigenza abanzi bacu basinziriye tumenyere ko hari abahabwa imodoka bavuye gukora ibyaha ariko ugasenga umuntu akagutekerezaho akagutekerezaho ni muhumure ibyitaraguha irabigutwaje icanejeje ngo bageze ku rugi rujya mu murwa soma muje mukunda gusoma bibiliya ni igitabo kiryoshye ubwarwo rudafite amaso rudafite amatwi rutari mwene wabo
utareba kuri tayi utaterekera maso utatera imito ngo rubabonye ndebera mugenze mu maso umumbwire ngo Imana twakurikisha ishoboye byose abahanga mu bya bibiliya bavuga kuri urugi rwakingurwaga n'abagabo ibihumbi bitatu abarukingaga sinabo barukinguraga abahanga bakwa kandi ngo urugi rwa rufitanye isano na rwa rundi Imana yabwiye ku yaramubwiye ngo kurowe ibihindizo by'ibyo nzabicamo kangahe iramubwira ngo ntugire ubwo amarembo yawe nirishake riba riryo gucuruza inyanya tamurozi uriroga iyo ryafunguwe abatana niwe mukomera imana mashi ngo rurabikingurira marayika mugejeje hanze petero we ngo marayika musizaho petero agarura ubwenge ati nukuri na nzi ngo ni inzozi uko niko dutabarwa kwariko nibyo cyangwa kinosha abantu ejo bundi baje kunyakira ku kibuga cy'indege nabwe nicingiye mu ndege nayo nicayemo ko nayo niciye muri VIP narababwiye numva rero ntabwo nanejejwe na VIP ahubwo nunamye ndavuga ni Yesu wanciye iki ndababwira ni maze rero mureke mbabwire nzaharanira icyatuma Imana yacu iticuza nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira ngo yerekeza aho bene wabo bari gusengera niba hari umugabo wa mwayi n'uwitwa Herode ngo bwari buce ari bumwice n'itangazo ryatambutse bwarakeye vuga ngo idutabaye butaraca idutabaye izindutse bwarakeye Herode ati muje kumundebera abatumye bageze ku rugi basanga baraza bati bosi ihangane ntawe uzapfata mwaye byagenze gute bati uzi ko natwe tubyibutse wahangaye udahangarwa petero yagendanye n'umugabo uzirikana umugabo ushwanyura impapuro bazanditse bagihari umugabo ukunyuza mu rupfu urupfu rugahunga umugabo ufite none akagira n'ejo mwakire neza ijambo ry'Imana dufite Imana idusubiza agaciro ibyo kutwambura agaciro bigihari shoje mvuga ngo ubwoba ni bushire weho vanga umutungo na Yesu azagutabariraho abantu batari bazi kuzatabarirwa haguruka dusenge umwanditsi yaranditse ngo dufite amakuba tugose impande ariko uwo twiringiye aremereye kuruta amakuba haleluya kugira ngo uzacika amakuba vanga umutungo nawe kuko nabibabwiye nge nabonye hano n'ukuri muhavuye mwimukiye iwanyu uru rusengero rugiye kubakwa mu gihe gito nabonye Yorodani muri kubatiza inyuma hari undi muvuga butumwa Imana ibahe umugisha zamura ibiganza ngo ufashe gusenga amakuba yuturanye nayo munari kurebana ariko uwo mwiringiye aremeye kuyarusha turagushimiye Mana yacu twagize umugisha wo kumenyana nawe ntibyarangiriraho uradutoranya urangije uravuga ngo turi abana bawe nuhabwe icubahiro turagushimiye ko tumaze ubwoba nubwo amakuba ahari ba Herode barahari ibisa n'aba Herode birahari ariko tunejejwe n'uko ufite imbaraga zidusanga mu gihome zititaye kuba dukikije ukadusohoramo umuntu wese twabanye akugiriye icizere
Hallelujah. Imana imbwiye ko buri wese imuteruriye aharemereye. Idutabaye izindutse. Buri wese mbonye yakira urupapuro. Uru rupapuro mbona rwanditseho amagambo meza. Numva ijwi ry'Imana mbwiye ngo aya ni amagambo atesha agaciro aya abantu bari baranditse. Tugukomeye mu mashi twakiriye. Uburinzi bwawe cyane kutumaza ubwoba. Tituzakuvaho none n'iteka ryose. Amen.